Mu myaka 20 y'ubwizigame, abanyamigabane ba BPR bahawe inyungu itagura n'akabido k'amata. Ibi byavuzwe nande? Na Depite Mujawabega. Dore ngiyi kuri Kigali Today. Muri raporo y'ibyavuye mu rugendo rusange abadepite bakoreye mu ntara kuva ku itariki 28 Gicurasi kugeza ku itariki 3 Kamena 2026, ndetse no mu Mujyi wa Kigali ku itariki ya 6 n'iya 7 Kamena 2026, byagaragaje ko hari abanyamigabane ba Banki y'Abaturage BPR babuze uburenganzira ku migabane yabo muri banki, kandi bakaba batazi ikibitera. Ashimangira iby'icyo kibazo cya Banki y'Abaturage, Depite Mujawabega Yvonne yagaragaje ko rwose abanyamigabane b'iyi banki bakomeje kwibaza uko bizagenda ngo babone uburenganzira ku migabane yabo, kuko nta makuru babona. Depite Mujawabega yihereyeho ubwe nk'umunyamigabane wa BPR, yavuze ko yatangajwe no kubona ukuntu ikora. Asobanura ko kubera ko icyo kibazo cyayo cyo kutishyura abanyamigabane bayo gikomeza kugaruka kenshi, muri Werurwe uyu mwaka wa 2026 yabaye nkibeshya ko hari ikirimo gukora, maze yohereza amafaranga mu buryo bw'ubutumwa bugufi kuri telefone MoMo, yitwa ko ari inyungu ku migabane yabo. Gusa ngo ayo mafaranga ngo yaje ari make make cyane, ku buryo abenshi bibaje uko abarwa, ibishingirwaho agenwa n'ibindi byinshi. Yagize ati: "Ayo mafaranga nanjye nayabonye kuri telefone, nabonye agera ku 1900." Nta nubwo bibiri bigezemo. 1900, kandi ni umunyamigabane wa BPR mu myaka isaga 20. Nabonye 1900 ku butumwa bwa MoMo, kandi ubwo ni mu babonye menshi, kuko hari bagenzi banjye twavuganye nabo barayabonye, umwe akavuga ko yabonye 300, ibiceri bitatu, undi akabona 600. Ubona mu cyiciro cya kabiri. Ubwo rero ubwo wabonye 1900 ni rugera mu bicu. Ni rugera bicu. Ukibaza uko izo nyungu ngo zibarwa, iyi banki yashingiyeho kuki ngo ijye kubigena, niba umuntu ahabwa inyungu ku mugabane zitashobora no kwishyura mituweli y'umwana umwe wenyine. Kuri abo bandi bo baba mu cyiciro cyo hasi kweri cyane, bo babona iki? Hari n'ababona n'ibiceri desa nka 200. Umuntu ufite nimero ya Depite Mujawabega ayime. Kuko ibi bintu birakomeye kabisa. Mba dukurikiye 300. Umusaza Telesifori Ngoga, Ajajajajajaj. ndakwizera, niba ufite nimero ya Mujawabega Yewe. yimpe, ndashaka kumubaza: ufitemo imigabane yawe ni ingahe? Imazemo imyaka 20. Imazemo 20. Abonye 1900. Yego, ariko dushaka kumenya ni ingahe. Niba afitemo bitanu se, niba afitemo imigabane ingana n'agaciro k'5000, yagira ngo abone angahe? Bitanu so nk'uyu wabonye 300 we afitemo angahe? Oya, ntabwo nzi Bibiri ibyo ari byo, ni cyangwa urugero. 1000. Wasanga afitemo n'1000. Reka mbabwire, ibi bintu byose ni leta yabiteye. Yabwiye abaturage ngo ababikije muri BPR guhera kera, hari umwaka bavuze, urumva, niba ari inyuma y'ibihumbi, mbere y'ibihumbi bibiri na kangahe, ntabwo nibo kwibuka neza, ngo ubwo bwizigame bari bafite muri BPR buhindutse imigabane. Ibyo bintu urumva ari byo? Njyewe nashyize amafaranga muri banki kugira ngo azanyungukire, igihe icyo ari cyo cyose nashoboraga kuyabikuza nkajya kuyakoresha, ariko ngo ahindutse imigabane gute se? Mwabiganiriye nanjye se. Ingahe se? Ingahe? Ibyo ubona abantu bahora bateza ubwega ngo bifite imigabane ngo muri BPR, nta n'umwe uzi ngo ayo mafaranga ufite muri BPR yitwa imigabane ni angahe, ntawe uyizi. N'uyu mudepite Mujawabega ubimubajije ashobora kukubwira ntabwo nzi ayo ari, kuko yari yarabikijemo, yafungujemo konti muri Banque Populaire, abitsamo. Nk'ubu Banque Populaire ivuka mu 1988, ni 88 ra? Oya, muri 78, 1978. Mujawabega ntabwo yari ahari ngo tuvuge ngo abatangiranye nayo batangiye ari abanyamigabane, nk'uko zino za SACCO buriya zavutse. Ubyitege, ibintu byitwa Umurenge SACCO nabyo bizateza ikibazo. Kuko buriya ni koperative. Rero muri koperative abantu bafitemo imigabane. Erega BPR nayo yatangiye gutya, ariko hari ababitsagamo nyuma atari kuko ari abanyamigabane. Erega byaratangiye, usibye no kunyereza no kwiba ayo mafaranga. Njye nawe ari ibyo Byaratangiye. kunyereza nabi. Urumva? Ariko mvuga nta nubwo None ndi se kuvuga umuntu ibyo kwiba. ko ashobora Oya, kugenda kuvuga hariya imigabane. agasanga ibintu byadogereye, ega sinzi ko Ntabwo ndimo zanaramba. kuvuga ntabwo ndimo kuvuga ibyo kunyereza, gucunga nabi SACCO, ntabwo ndimo kuvuga kwiba SACCO, ntabwo ndimo kuvuga kugira gute. None Ndimo se kuvuga ngo uko igihe cyo kugabana inyungu muri SACCO nikigera uzaba ureba. Uwabikije iyo bihindutse imigabane amenya gute mu migabane afitemo? Nyine Icyo ni icya mbere. Icya wari ufite kabiri, aho ahangahe kuri konti. amakuru azayamenya ate se? Bazamuha amakuru asobanutse ate? Oya, Eh? logically speaking, Eh? umuntu wabikije, wari wabikije bisanzwe, wenda yari yashyize no kuri compte courant, current account, bihinduka imigabane bite? Gute bayibara bate? Ihinduka imigabane bite narashyizemo ngo mumbike? Bayibara bate? Noneho Kandi aya mafaranga niyo byahindutse imigabane, biragoye no kugurisha imigabane ufite mbere. Uyigurishe nande utazi uko ingana? Wamenya ingana ite? Utazi uko ingana. Eh? Itangazo ngenda ryibuka, ni uko ntibuka umwaka neza, ariko ni ibintu byatangajwe gutyo gusa, ariko nta process yabayeho yo kubarura kanaka ufitemo iyi, kanaka ufitemo iyi, ya mafaranga wari warabikije ahindutse imigabane, dore n'aya n'aya. Noneho igihe cyo kugabana ku inyungu kikagera, ibyo bita kugabana dividends, buri wese akabona ye aye. Nubwo muja w'abega arimo arira atya, ngaho nahamagara abantu bafite imigabane muri Bralirwa, iyo bagabanya inyungu buri wese abona angahe? Nayo ni inuza, ni peanuts, ni ubunyobwa. Urumva n'ahandi. Ikindi kigo kiba ku isoko ni ikihe? Aho- BK, ku isoko ry'imari n'imigabane. Umwaka ushize Perezida Paul Kagame iki kibazo yarakimenye. Yakigejejweho. Wakimubajije se? Yakigejejweho. Press conference yakurikiyeho, Mutesi yarongera arakimwibutsa, ariko Mutesi nawe agomba gukora iperereza ryimbitse. Icyo gihe Perezida Kagame yagaragaje ko Yagikemura ate nubwo perezida se? atakurikiranye ngo arebe niba byarazanye igisubizo, ubwo ni ibyo yategetse cyangwa se iperereza no kumenya ikibazo uko kimeze, ngo ariko ikibazo cy'abo baturage yakigejeje Oya, ku bagishinzwe, ubwo ni inama y'abaminisitiri ngo bagikurikirane, ariko ngo Iki kiri very complicated, very complicated. icyo kugira ngo kizahabwe umurongo Oya, kizabagora cyane. Mwebwe murebe Kizabagora. muri Banque Populaire nari narabikijemo amafaranga gaye, musabe ahubwo byoye gukomeza kwitwa imigabane, musubizwe amafaranga yanyu n'inyungu zagiyeho, kuko Kandi amazemo imyaka ubwo myinshi. nibahinduka abanyamigabane, ni banki yagize abanyamigabane benshi. Wari Benshi. ufitemo konti wese. Benshi. Wari ufitemo konti wese. Noneho ikindi menshi tugomba kubwira abakurikiye ikiganiro Zinduka muri aka kanya ku bijyanye na Banque Populaire du Rwanda, BPR, igihe cyarageze igurwa n'iyitwaga Atlas Mara. Atlas Mara mu kuyigura nanone iyo migabane y'abaturage ntabwo yabazwe. Burakeye Atlas Mara ihigurishije KCB. KCB, Kenya Commercial Bank. Ibi muri muririmba ngo iriya ni BPR, reka da, iriya ni KCB. Ni KCB yarayiguze, irangije iravuga ngo kugira ngo abaturage bakomeze kuyiyumvamo nk'aho ari iyayo, ari iyabo, reka tugumisheho izina BPR, iryacu ryitwa KCB turinige, ariko ba nyirayo ni KCB yo muri Kenya. Cyane. Urumva n'ibirango barahindura. Cyakora umugisha ubaho, muri BPR hagamo akantu k'icyatsi, ni uko na KCB ifitemo ak'icyatsi. Birajyana. Bisa nk'ibijyanye. Bijyanirana uko. Ariko Banque Populaire ya kera y'u Rwanda yabaga kuri komine, yabaga igizwe n'ikirangantego cyayo cyari ishaka n'urufunguzo rwa serrure. Serrure ni nuza, serrure ni igifungisho cyo ku rugi cy'abasirimu, apana ibigufuri, serrure ntabwo ari serire, ni serrure. Hanyuma rero ubwo njyewe nta migabane, ntabwo nakamenya ubwenge bwabitsa muri Banque Populaire, nta n'amafaranga nanakagize. Urumva igihe babitangazaga nta faranga nari mfitemo, ariko birashoboka ko mu bakuru banjye bashobora kuba bari bafitemo amafaranga. Ndaza nimva mu kiganiro ndabahamagara mbabaze ese koko mwabaye abanyamigabane ba kiriya kibanki gikomeye kurusha izindi zose hafi hano mu Rwanda? Abantu narababwiye ko banki ikomeye kurusha izindi zose hano mu Rwanda ari banki, ari BK. Urumva BK nayo buriya yigeze kujya ku isoko, abantu bajya kuguramo imigabane, ariko nabyo iyo bagabanya ibyo bise dividends wumva biciraguraho. Ikintu erega ushobora kuvuga ngo njyewe ndakize, mfitemo amafaranga. N'igihe waguze ubutaka wa muntu, ibyo bindi ni ukuntu bababeshya, ariko ubutaka ze muzabukura he? None amaherezo urumva yaba yahe? Ntayo, nibahebe rwose, ntimuzongere no kwirwa murira. Bajye kwaheba. Ntimuzirwe mwirwa munarira uko bagiye bagurisha BPR, bayivana hamwe bayijyana ahandi. Ibyo byose, ayo makuru ubwo yagiye abikwa koko. Mujawabega, wowe ubwawe uravuga inkuru hano, ntuvuga uti bampaye angana atya kandi mfite maya. Wowe uraririmba ngo, umbabarire mubyeyi, ntabwo nkuvugiye nabi, urumva uravuga uti imigabane yanjye imazemo imyaka 20, ariko se ni ingahe? Ni ingahe wishyize mu gaciro k'amafaranga? Ni miliyoni zingahe? Ntazo utubwira kuko utazizi, cyangwa niba nkubeshye uzizi wazi wabihishe, bame nimero zawe, ndaza kukubaza. Nutungurwa ugasanga afitemo icyo gihe yari afitemo akayabo. Kujya no kubiregera wabiregera menshi, kuko iyo ufitemo imigabane, sibyo, uzi uko ingana, ukaba uzi uko banki yungutse, ukaba uzi n'umubare wanyu w'abanyamuryango, uko buri mugabane wagiye wunguka ubu, kuko barabitangaza, buri mugabane umwe wungutse aya, uhita nawe umenya ayawe. Ariko impamvu arira ni uko atazi. Uze gucekinga niba Atazi ngo baduha nangahe. Uze gucekinga niba baduhaye nomero ze, tuze kumuhamagara. Ninde se wazimpaye ko kugeza amagingo aya ntawazimpaye?